Wowe naza ndahita niheza, mbe nigendeye, naribi musigarane. Ariko mugire ntimugire ibi mukora. Neza nkareba mu ikofi. Mugire ibi mukora. Numva se ko atadukoze umuti. Ewana kabisa, aho ngaho Wowe naza nyine ungiriye inama ya niheza, kigabo. Urumva? Ndaba niheje, ubundi wowe ariko ntimugire ikintu mukorera hano. Nta kintu twakora, bébé, mu rugo koko shangaza agufasha. Si nyine si ubizi nyine. Urumva rero ntabwo twabikorera hano. Be, Ndabona bigeze. yaje. Wow. Sha, ufite dread nziza byataye. Merci. None se uriya musisita mbonye afite ibiguru byiza. Aha uratangiye, chéri, ndaje kamurebe. Yeah. Sonia, sinambaye neza? Wari umeze fresh, ariko icyo gishati wowe kivaneho. Shawe, maze ndabona ari cyiza. Kivaneho. Nikureho. Ako kanzu aba ari gusigarana igishati cyo kivaneho. Aha aho ni sawa, aha si ureba, aho ni sawa, ntubona ko uba ukoze umuti se? Si ubona ko uba ukoze umuti se mwana? Ntegereje be wanjye nyine agiye kuza. Nawe nyine. Wese ko mbona uri busy kuri chat? Cyane na chat nyine iba yanjye nyine no. Okay. Sha, njyewe ubu ngubu ubwo agiye no kuza, nta n'ibyo kwirirwa ndeba muri phone. Araba ndi iruhande. Ndumva se reka reka. Namba nawe nyine nakundi njyewe nyine mba nyibereyeho, nubwo ari igihe nyine bidakunda. Cya, ihangane nyine, nta kundi. Ariko mwana, nubwo agiye kuza kuriho amafaranga afatika tubona turi. Ariko Sonia, nawe amafaranga arashira wanjye koko. Umva ye, ariko wowe nta munyamakuru uba ufite. Chéri wawe se, chéri wawe ni ibiki? Ntukajye ushyiramo imiyaga abantu, ariko ujya urazi. Sha, uriya mugabo ndamukunda. Umva ye, ngo uramukunda. Hari amafaranga ugeze se ayo twe dufite se yashize? Wowe umukorera amafaranga, uri kumva? Kandi Shanda. ntube ikigoryi. Ndagerageza ndebe ko mubona. Oya, ntabyo kugerageza, ariko urinda umushyiramo imiyaga se kubera iki? Ega ntayo afite, bébé, utagira ngo ni ukwanga kuyamukura. Afite ayahise. Arayafite, ariko jya wemera. Bari aho ngaho n'ubudirede se, kuko aribwo mukundira, ariko nta mafaranga. Arayafite. Wowe naza ndahita niheza, mbe nigendeye, naribi musigarane. Ariko ntimugire ibi mukora. Neza nkareba mu ikofi. Ntimugire ibi mukora. Numva se ko atadukoze umuti. Ewana kabisa, aho ngaho Wowe naza nyine ungiriye inama ya niheza, kigabo. urumva? Ndaba niheje, ubundi wowe ariko ntimugire ikintu mukorera hano. Nta kintu twakora, bébé, mu rugo koko shangaza agufasha. Si nyine si ubizi nyine. Sha, menya barara hanze. Nuko nyine ntimugire ikintu mukora. Ya, nta kibazo kabisa. Urumva rero ntabwo twabikorera hano. Be, Ndabona bigeze. yaje. Wow. Bigeze. Chéri, kare. Star. Sawa. Sha, wambaye neza. Merci. Wow. Nari nagukumbuye, ariko hagati aho. Ese ko utari wabimbwiye? Nzabivuge se ngeze kure buri munsi? Ariko nawe ndabona wifunzemo neza. Ntabwo ubizi, umukobwa utegereje umuhungu se agomba kuba yifunze, ari aho ngaho ari ku kirango cya danse. Icyo ngukundira. Yasha, ufite dread nziza byataye. Merci. None se uriya musisita mbonye afite ibiguru byiza. Aha uratangiye. Eh? Uratangiye kabisa. Ariko ntabwo yakurusha. Reka reka, ntabwo yansubiza, ntabwo yandusha kabisa. Chéri, nari ngukumbuye rero. Nanjye nuko. Meri se yapofatiye hehe man? Abakecuru b'iyi minsi se aba yagiye nyine, ntabwo mbizi ahantu yagiye. Niyo mahirwe ngize bwo kuba uje ntawe uhari. Cyangwa aba yagiye mu kazi. Oh, no, yavuye mu kazi, ahubwo umenya yagiye gusenga. Ya. No yaba atariho nyine tuba ducirinze. Ariko nawe. Si byo? Oya. Cyangwa ntabwo bikumbuye? Sha, ndabikumbuye, ariko hano byaba ari irabo. Yeah. Turajya heza? Tuzabipanga undi munsi. Ukuntu mwemera. Sha, nanjye nuko, sweetheart. Ufite byinshi binkurura. Sure. Nawe ni uko. Ni nk'ibiki? Byose, hafi ya byose ibyo ufite kuri njye numva binyuze. Nkunda iyo duhuye nyine tugapfusha mu gitanda, urabinkorera. So, Nawe ya. Chérie, Yo. ndagukumbura no gusinzira bikanga. Sure. Sha, nanjye mba nagukumbuye buri saha, buri munsi. Ariko iki kintu ni igiki? Kuvana ibi bintu mu Ah, nzu. nawe. Sibyo? Ya. Undi iyo duhuye. Ah. Kiri sha, ugize usanze hano mu rugo nta n'ikintu gihari rero, sinzi ko turi bugenze kugira tuze kwiyakira tu. Oya, nta kibazo, chérie. Njyewe iyo nkubonye byose uhita ubinyuzuriza. Sure. Ushatse kuvuga ko buri kimwe cyose mba nagikemuye. Sha, utuntu twiza. Ariko nyine ntabwo nakwanga ikintu nsabye. Mba naje nifunze, mfite umufungo. Sha, ntabwo nzakwibagirwa. Wow. Kampamagare Sonia noneho nzi. Nta kibazo, chérie. Sonia! Ah, ndumva ari gutinda kwitaba. Chérie, ndaje. Kamurebe. Yeah. Sonia? Wow. Nyamukuyemo ariko. Abeshya. Ikofi isigariye aho. Abeshya. Ni ukuri, ariko umwana ugenda uzane mukubwire tube tunywa nyine, hari igihe ari busenga Nanjye ariko hazaho akanjye. Mva yewe, byose ugenda uyazanemo ububyeri, ubundi ahandi reka mbe ngiye kumuca akazi ya uhita uza nyine tu, nta kibazo. Chérie, Wari ugeze ko mbona natekerezaga cyane. Nari ndi kugutekerezaho maze. Sure, nanjye ndabikumbuye cyane. Mbese kuba utambwiye ngo tunze duhite tugwanamo, ubundi duciringe nabirenze. Aya ntabwo uzi umutatu wa hano, uzishangaza amahane agira. Ariko nawe nahita mwinjirira. Uzi ukuntu ibikecuru nka biriya aba ari sawa? Ushaka umwana na nyina. Bose. Kandi nawe Ngapfusha. ntabwo nzagushobora. Ariko umva, urankurura, ntabwo nakwemera uriya mukecuru. Sure. Nawe ariko abakijijwe ibyo ngibyo ntabwo ugiye gukora iki? Ndagira ngo ndebe abakijijwe bene abo nibo beza maze. Oya. Ubikora mukizwa. Shaje umwana. Yeah. So, dusohotse ryaje. Tugiye kugenda, ahubwo wowe ikintu Chérie, ushaka waretse. Nyine ndashaka basi. Nkwereke. Yego, nyereka. Shaka amatsiko, chérie. Chérie. Nurenze aho, nurenze aho. Ahandi urabirebera muri chambre. Yeah. Nta kibazo. Naceka utegereze Sone aze, tumwe buriya bubyeri nyine twimanukira tu. Turetse tugenda. Yeah. Nta kibazo. Ariko ntukansuzuguze biriya bigabo byawe, sibyo? Oya baby, reka mbwire, mba ndi gushaka amafaranga, chérie. Amafaranga, ariko ujye wibuka ko ngukunda kandi Ndabizi. ngushimira hakurya. I know, kandi nawe urabizi ko ngukunda cyane kubarusha bariya bose. Gusa nyine nzajya mbona n'amafaranga nyine, nawe nzajya nkuremera, tugende dusohoke, duciringe nk'abantu bakundana, tunikorere na gahunda. Ariko buriya buce ni bukeya umwe. Njyewe urabizi mba nagushakiye abantu bafite amafaranga, sibyo, chérie? Nyine njyewe mba nshaka nanjye basi umpe agaciro, basi nabirenze twipfushirize ahantu hose, kandi urabizi ndagushimira bikagera, sibyo? Ndabizi, subizi se n'ubundi biriya hari ukuntu uvayo ugasanga ni cya gisaza kitazi no gukora ibyo gikora, kirerebye gutyo gusa kigahita kigenda. Si wowe. Nkahita nzi ukankorera umuti nyine. Nzajya mugukorera ku bwawe. Wow, nta kibazo. Teta, mama araje, mama araje.